tubahaye ikaze muri amakuru muri kumwe na Leonce Kanzayire ndafatanya na Fidel irizaba imbuto. Nyuma y'uruzinduko yagiriye mu gihugu cya Benin, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yasabye mugenzi we icyo gihugu Patrice Talon nawe kuzasura u Rwanda ku matariki bazumvikanaho binyuze mu nzira za diplomasi. Ibyo bikazaba bigamije gushimangira imibanire y'ibihugu byombi. Perezida Paul Kagame ari kumwe na Madamu Jeannette Kagame basuye igihugu cya Benin kuva ku mugoroba wo kwa gatanu ku butumire bwa mugenzi we Patrice Talon. Muri uru ruzinduko hakaba harasinywa amasezerano anyuranye y'ubutwererane harimo najyanye n'umutekano hagati y'impande zombi. Aho muri Benin, Perezida Kagame n'itsinda ry'abayobozi bamuherekeje basuye ahakorera ikigo cy'iterambere cya Same City kigenewe guha ubumenyi bukenewe Abanyafurika bakiri bato binyuze mu mahugurwa, ubushakashatsi no guhanga udushya. Umukuru w'igihugu Paul Kagame kandi yagiranye ikiganiro n'urubyiruko rusaga ijana rwa ba rwiyemezamirimo bakiri bato, abanyeshuri n'abarimu bo muri icyo kigo, ndetse n'ikiganiro kibanze ku buyobozi bw'urubyiruko rwa Afurika n'ahazaza h'uyu mugabane. Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame kandi banasuye ubusitani bwitiriwe Mathieu Kérékou mu murwa mukuru Cotonou, bunamira intwari z'abagabo n'abagore ba Benin bemeye guhara ubuzima bwabo mu rugamba rugikomeje muri icyo gihugu rwo kurwanya iterabwoba. Bakaba kandi barasuye icyanya cya Esplanade de l'Amazone cyubatsemo ikibumbano gifite uburebure bwa metero 30, akaba ari statue isobanura umurava, ubutwari no gukunda igihugu ku mugore w'ubu ndetse n'ejo hazaza h'umunyabene. Ku mugoroba w'ejo kandi Perezida Kagame na Madame Jeannette Kagame bakiriwe ku meza na mugenzi we wa Benin Patrice Talon ari kumwe na Madame we Claudine Talon. Ni igikorwa cyabereye ahitwa La Payote des Hôtes, ni mu murwa mukuru Cotonou. Bikaba biteganyijwe kandi ko Perezida Paul Kagame ava Cotonou kuri iki cyumweru yerekeza i Conakry naho mu ruzinduko rw'akazi. Urubuga rwa Twitter rw'ibiro by'umukuru w'icyo gihugu cya Guinea Conakry rutangaza ko biteguye Perezida Paul Kagame mu ruzinduko rw'akazi azagirira yo hazagerayo ku munsi w'ejo. N'uruzinduko rwa kabiri Perezida Kagame abagiriye muri Guinea Conakry nyuma y'uko y'urwo yahagiriye tariki 8 Werurwe 2016, icyo gihe Alpha Condé niwe wayoboraga igihugu cya Guinea. Urwo ruzinduko rw'umukuru w'igihugu muri Guinea icyo gihe rwari rwabanjijwe n'ifungurwa rya ambasade y'u Rwanda aho i Conakry, ndetse kandi icyo gihe u Rwanda na Guinea basinyanye amasezerano anyuranye y'ubufatanye mu nzego zitandukanye. Nyuma yaho na kompanyi y'u Rwanda ikora ingendo zo mu kirere yahise itangira ingendo zerekeza i Conakry. Ibiro bya Perezida wa Guinea bikaba bivuga ko ibiteganyijwe muri uru ruzinduko rwa Perezida Kagame i Conakry harimo ko n'ibihugu byombi bizumvikana ku bufatanye mu nzego zitandukanye zirimo ubukungu, umutekano, ubuhinzi, amabuye y'agaciro ndetse n'umuco. Dukomeze mu yandi makuru, tubabwire ko Minisiteri y'Uburezi yafashe icyemezo cy'uko ibigo by'amashuri mu karere bizajya bihaha ibiribwa by'abanyeshuri ku giciro kimwe babifashijwemo n'uturere. Ni nyuma y'aho hari bimwe mu bigo by'amashuri byagiye bigaragara ko hari ibisesagura amafaranga bihabwa cyangwa se bamwe mu bayobozi b'ibigo bagahahira mu maduka yabo, nk'uko tubwirwa na Jean Paul Turatsinze. Iki kibazo cy'ibigo by'amashuri bihaha ibiribwa ku biciro byo hejuru bigira ingaruka ku babyeyi, kuko bituma basabwa amafaranga menshi rimwe na rimwe bamwe badafite ubushobozi. Abana banjye biga segonderi, umwarimu wa gatanu, undi arimu wa gatandatu agiye kurangiza. Kubona amafaranga rero yo kubishyura ntabwo byorohaga, ariko kuva ba prisime yanyoroza ingurube yarabyaye ibyaye ndagurisha abana mbona amafaranga ndayishyurira abana ku ishuri. Ibijyanye n'amafaranga y'ishuri ntabwo byoroshye, gusa umuntu arashakisha, kuko umwana iyo azi ubwenge ntabwo wamureka kumujyana ku ishuri, ariko ntabwo bitworoheye. Mbere twari twarageze mu 113,000, none ubu twishyura 85,000. Ni kenshi abayobozi b'ibigo by'amashuri bagiye bagaragaza ko bafite ikibazo cyo kugura ibiribwa bahenzwe, ndetse bakongeraho n'imisoro. Hatangwa amasoko kandi amasoko ya leta abantu bayapiganira bagashyira ku biciro bitandukanye bitewe n'uko nabo bakeneye inyungu. Aho ushobora gusanga nk'igiciro cy'ibishyimbo kiri ku 2,000 uyu munsi aho mu isoko, kandi uyu munsi ku isoko ushobora kukibona nko ku 1,500. Ubwo rero iyo yongera riba ryiyongeyeho rituma ya mafaranga nk'uko yatanzwe atabasha gukora neza kubera icyo kibazo cy'umusoro. Minisitiri w'Uburezi Dr. Uwamariya Valentine avuga ko bafashe icyemezo cy'uko ibigo byo mu karere kamwe bizajya bigura ibicuruzwa ku giciro kimwe babifashijwemo n'ubuyobozi bw'ako karere, hagamijwe kurwanya akajagari kagaragaramo n'ibyuho. Amashuri ari mu karere kamwe aranaturanye,
reka mbaho urugero rumwe ugasanga haraho kawunga ikiro kigura 900 ku kiro mu masoko yabo abandi bakiguze nk'ibihumbi 200 byumvikane yuko aya mashuri nubwo ari mu kari mu gace kamwe araturanye ariko ahaha mu buryo butandukanye imwe na rimwe wanakurikirana ugasanga nyine ba nyira amasoko ni nabo bayobozi b'ishuri ubu rero twemeje ko ku bufatanye n'aruko government mu karere akarere niko kazajya gakora negotiations y'ibiciro by'ibiribwa kuri buri article biriya binini bahaha atari imboga bagura ku munsi niba ari umuceri bakagura kimwe mu karere kamwe niba ari amavuta niba ari kawunga ariko negotiations zikakorwa ku rwego rw'akarere noneho amashuri agakomeza akigurira ariko ku giciro cyumvikana ibyo twamaze kubyemeranywa amasoko yose azakurikiraho niko bizakorwa kugira ngo tunagabanye cya kibazo cyo guhaha bahenzwe ni icyemezo ubuyobozi bw'uturere bugaragaza ko kizatanga umusaruro Uwihoreye Patrick ni umuyobozi w'akarere ka Ngororero wongereye ushinzwe iterambere ry'ubukungu hari abatarabashije kubyumva neza akumva ko ari uguhaha ku muturage aha tuvuge muri groupe scolaire ya Nyange mureba iri imbere yacu ukavanga ukaje guhaha Kayonza ukaje guhahira umuturage uturiye Kayonza uvuye hanga hangororero ubwo urumva ni interpretation ni ukumva nabi amabwiriza uko yatanzwe si uguhahira umuturage wese mu gihugu ahubwo ni uguhahira wa muturanyi wawe uturiye aho ngaho ku kigo na cyacyo kurya umwana amenyereye sibyo se numva rero nabwo habayemo kubanza kongera gusangira kumva neza amabwiriza rwose ibijyanye n'ibyo kurya by'abana mashuri abanza n'ayisumbuye biri mu guhahirwa aho ngaho hafi ya ikigo cyubatse ku baturage bejeje umusaruro badahenzwe ariko n'ikigo kidahenzwe umwaka ushize nibwo leta y'u Rwanda yafashe icyemezo cy'uko amafaranga y'umusanzu ababyeyi bishyurira abana agomba kuba angana mu bigo by'amashuri byose bya leta n'ibifatanya nayo kubw'amasezerano ndetse bitangira gushyirwa mu bikorwa umwaka w'amashuri wa 2022-2023 nta kigo muri ibi cyemerewe kurenza amafaranga 975 kubiga mu y'incuke n'abanza mu gihe kuwo mu mashuri yisumbuye ari 85,000 naho abiga bataha ari 19,500 ku gihembwe Jean Paul Turatsinze mu ntara y'Iburengerazuba mu gihe imibare y'ishami ry'umuryango w'abibumbye yerekana ko nibura umuntu umwe mu bantu batandatu ku isi afite ikibazo cyo kubura urubyaro bamwe mu babyeyi bagize amahirwe yo kurubona nyuma y'imyaka myinshi bararubuze barahumuriza abatararubona bakabasaba no kwirinda amakimbirane ashingiye kuri icyo kibazo ni inkuru tugezwaho na Bosco Kwizera Alice Musaniwabo yamaze imyaka 8 yarabuze urubyaro ubu afite abana babiri b'abahungu guhera muri 2020 yahisemo guhuza imiryango ifite bene ibibazo ubu ageze ku babyeyi 200 yagiye ahumuriza ndetse bamwe muri bo barabyaye twatangiye muri 2020 turi umubare mutoya ugenda waguka kuko abantu bagenda babona ibiganiro byanjye ariko kuri ubu ngubu Imana yadukoreye ibitangaza tumaze kugira abana 24 aho dutangiriye abagore 24 barabyaye hanyuma ibibazo bihari by'amahohoterwa harimo abagore birukanwa mu ngo zabo bazizwa ko batabyaye hamwe abo batemagura dufite kayaho umugore bamukuye mu ijisho dufite iyindi kayaho umugore utabyara wamuzaniye abana 4 mugabo yabyaye ahandi urabona harimo ingonane nyinshi hari dufite indi kaya y'umugore wabyaye noneho umugabo yanga abana baravuga ati abana sabanjye hari iyo icyo kibazo gihetswe n'ibibazo byinshi cyane Musaniwabo Alice yanditse igitabo yise humura nawe uzabyara ndetse arimo no kwandika ikindi cya kabiri kibanda kurwanya ihohotera rikorerwa abatarabona urubyaro avuga ko iyo bahuye bahumurizanya ndetse birimo gutanga umusaruro umurimo turimo gukora urimo gutanga impinduka nini kuko dukoresha uburyo bwuzuye bwa mpumuriza ngo uhumurize rero muri ubwo buryo bwuzuye niho wa wundi utabyara wari wigunze asanga abandi akabona ko ikibazo afite atari we wenyine ugifite hanyuma kandi akisanzura akavuga ibibazo bye kuko bazi ko ababwira batari bumuseke bakamutega amatwi hanyuma bagatangana ibitekerezo bagafashanya bagahumurizanya abo babyaye turabahemba ababo birukanye turikusanya tugatanga amafaranga tukabashakiraho kuba uwo wabuze ibyo kurya nawe nuko turamugaburira
Inzobere mu buvuzi bw'ababyeyi Dr. David Mwesige avuga ko kubura urubyaro bishobora guterwa n'umugabo cyangwa umugore ndetse izo ndwara zibitera zishobora no kuvurwa. Usanga kenshi umudamu atabyara kubera ibyimba yarwaye, umugabo ashobora kuba atafite intanga nzima kubera uburwayi yarwaye ku bijyanye n'imyororokere ye, umugore ashobora kudasama kubera indwara yarwaye ijyanye ni yatewe na ibyo bita infectious diseases cyangwa se indwara zandura imibonano mpuzabitsina. Kuko iyo umurwayi aje atugana afite indwara ijyanye ni yaratewe ni wenda indwara mpuzabitsina, turamuvura. Hari urwego umugabo cyangwa umugore ageraho kuvurwa bisanzwe bitagishoboka, agakenera ubundi buryo bugezweho gusa busaba ubushobozi burenze kugira ngo uwo muryango ushobore kubona urubyaro. Nk'ubu umubyeyi ashobora kugira indwara ijyanye n'ibice by'imibarukiro igatuma imiyoboro ntanga yifunga, ikifunga burundu tukamufasha kujya yifungura bikanga. Icyo gihe rero tumufasha mu buryo bw'ikoranabuhanga, ariko ubwo buryo bw'ikoranabuhanga busaba amafaranga menshi, busaba abafatanyabikorwa. Nk'ubu mu Rwanda dufite ibigo bibiri, hari cya leta, hari n'abandi bikorera, ariko usanga amafaranga asabwa ni menshi cyane. Imibare y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS yerekana ko byibuze umuntu umwe mu bantu batandatu ku isi afite ikibazo cyo kubura urubyaro, ndetse abagera kuri 48 n'igice ku isi bafite iki kibazo. Muri Afurika byibuze abantu 15 kuri buri 100 nibo bafite ikibazo cyo kubura urubyaro. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Mu makuru ajyanye no kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, impuguke mu kwandika ibitabo ku mateka zigaragaza ko kwandika amateka y'ibyakubayeho ari imwe mu nzira zo gukira ibikomere. Aha akaba ariho bahera basaba ko abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bagira ubushake bwo kwandika ibyababayeho, baba bakwiye kwegerwa bagafashwa. Inkuru irambuye turagezwaho na Fiston Felix Habineza. Le chagrin de ma mère ni igitabo kivuga ku buzima bw'umwanditsi Agenimana Antoine n'umubyeyi we. Ubuzima nabayemo bwose aho bishe abantu bose bo mu muryango, nawe akagira ibibazo bitandukanye agakorerwa ihohoterwa mu gihe cya Jenoside, nuko yageze ubudaheranwa budasanzwe na nyuma yo guhura n'ubwo buzima. Hagenimana Antoine avuga ko icyamuteye kwandika iki gitabo ari umuhate yumvaga afite wo gushishikariza abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi gukomeza kurangwa n'ubudaheranwa. Legenda kikanongera kikagaragaza n'ubudaheranwa, haba ari ubwanjye, haba ari n'ubwa mama wahuye n'iryo hohoterwa ridasanzwe akagira n'urwaye butandukanye. Icyo nifuzaga rero gikomeye ni ukugaragariza uzasoma iki gitabo ko nubwo wagera kure cyangwa wagira ibibazo bidasanzwe bitakubuza kugira ubudaheranwa kandi ukagera ku ntego zawe. Impuguke ku kwandika amateka zigaragaza ko abagizweho ingaruka n'ibihe bigoye nka Jenoside yakorewe Abatutsi, kwandika ibyababayeho bitihuta kuborohera, bakagaragaza ko ahubwo bigendana no gukira ibikomere. Gusa ababigerageje ngo bakwiye kujya begerwa bagafashwa, hagamijwe ko amateka nyayo y'igihugu kuyandika bidaharirwa abanyamahanga. Innocent Nizeyimana ni impuguke akaba n'umwanditsi ku mateka y'u Rwanda. Ibitabo bivuga kuri Jenoside yakorewe Abatutsi ibyandikwa byinshi byandikwa n'abanyamahanga, kandi abanyamahanga kugira ngo batwandikire amateka bayandike by'ukuri nanone biragoye. Gusa uko iminsi igenda ishira bigaragara yuko hari abacitse ku icumu bagenda ibikomere bigenda byoroha, byakoroha akavuga ati ariko se ubundi nagenda nsize nkuruki, ko ubu buzima naciyemo abanjye abankomokaho n'abazadukomokaho mu minsi izaza bakeneye kuzabimenya. Abo bakandika bagafata ikaramu bakabasha kwandika, ariko biba bikwiriye yuko tubaba hafi tubafasha. Urugaga rw'abanditsi mu Rwanda ruvuga ko ubu rufite abanyamuryango barenga 400 ubu bashishikajwe no kwibanda kwandika ku mateka y'igihugu no ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko abayobora uru rugaga bakavuga ko bikwiye ko n'ibyamaze kwandikwa abantu bashishikarira kubisoma, by'umwihariko abakiri mu mashuri, nk'uko bigarukwaho na Hategekimana Richard umuyobozi w'uru rugaga. Reka rwose nisabire abayobozi bakuru b'amashuri makuru na za kaminuza bo mu Rwanda bimakaza uyu muco wo kunda ibitabo bivuga ku Rwanda, ibitabo bivuga ku ndagaciro zacu, ibitabo bivuga ku mateka yacu. Icyo gihe nibwo bazabafashije izi ntore z'u Rwanda
abanyeshuri bacu urubyiruko rw'u Rwanda bashizwe kurera. Ubuyobozi bw'urugaga rw'abanditse mu Rwanda kandi ruvuga ko rwashyizeho uburyo bwo gufasha abashaka kwandika ibyababayeho haba mu buryo bwa gihanga no mu bushobozi. Hagataho kandi Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu nayo igaragaza ko ubu yatangiye gukwirakwiza ibi bitabo ihereye mu mashuri n'ibigo bya leta hagamijwe kubyegereza abashaka kubisoma. Fiston Felix Abineza, Kigali. Mu kwibuka ku nshuro ya 29 bari abakozi b'uruganda rwa Simerwa bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi, abahorokokeye barashima aho bageze biyubaka babifashijwemo na leta ndetse n'uru ruganda rubaba hafi mu bufasha butandukanye. Janine Ndayizeye mu nkuru irambuye. Ni igikorwa cyabimburiwe n'urugendo rwatangiriye kuri uru ruganda rwerekeza mu Bugarama. Bashyira indabo mu mugezi wa Rubyiro ahajugunywa Abatutsi biciwe muri Simerwa, baha icyubahiro imibiri iruhukiye mu rwibutso rwa Muganza ndetse bashyira n'indabo ku ibuye ry'urwibutso riri muri uru ruganda. Mu buhamya, abarokotse Jenoside bagaragaza ibihe bitoroshye byo gutotezwa banyuzemo kuva mu 1990 kugeza tariki 16 Mata ubwo Jenoside yatangiraga muri uru ruganda. Abari abayobozi n'abakozi bakagira uruhare mu kwica Abatutsi bakoranaga. Barabatemaguye kuri iyo tariki ya 16 kuri 17 bapakira imodoka bajya kubajugunya mu mazi epfiriya mu Rubyiro. Mwahabonye aho twagiye kwibukira, ni ahantu tweretswe n'interahamwe yari irimo icyo gihe, nayo yagiye ndetse ijyanye n'imodoka bagiye kujugunya imirambo mu mazi. Mu gihe cyose cyari gishize cy'imyaka 25 tubisaba ko twibutse duhora dusaba ko Ndorimana Kazimiri na Bigira Umwami Yohani badufasha bakatwereka aho abantu babatabye cyangwa se aho babajugunye mu mazi, ntabwo bari bigeze babikora. Nyuma ya Jenoside ngo hari intambwe mu kwiyubaka aho n'uruganda rubaba hafi muri byinshi. Dufite icumbi, twagize amahirwe ubuyobozi bw'uruganda buradufasha gufasha abana bacu, natwe ubwacu buradufasha kugeza ubwo twashoboye kongera kwiyubaka ndetse tugira n'amashami. Tumenye gukunda igihugu, tumenye gukunda abantu, tuba abantu. Kuba uruganda rwa Simerwa ruzwi cyane mu kugira uruhare mu kubaka igihugu haba mu bwubatsi no mu mibereho baha benshi akazi, bakaba barambaye icyasha cyo gusenya ngo ni isomo rituma kuri ubu baharanira gushyira hamwe, nk'uko bivugwa na John Bugunya, umuyobozi mukuru ushinzwe imari muri Simerwa. Muri Simerwa rero dufata umwanya amateka ya Jenoside tukayigisha abakozi, ariko na gahunda ya leta nziza ya Ndi Umunyarwanda nayo tukayishyira ku isonga. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigani Set yihanganishije abarokotse Jenoside, asaba abakirangwa no guhembera ingengabitekerezo ya Jenoside kubireka. Twagize kesi imwe ingengabitekerezo hafi ahangaha mu murenge wa Gitambi. Ibi biteye ipfunwe kuri buri munyarwanda abagihembera urwango ruganisha ku ngengabitekerezo ya Jenoside. Abo rwose ndabasaba bashaka babivamo, cyangwa se uwabinaniwe ayimire izamuheremo ye kuyisora azapfane nayo. Muri iki gikorwa cyo kwibuka uruganda rwa Simerwa rwaremeye imiryango itatu y'abahakoraga yarokotse ibaha inka. Ni igikorwa bakora buri mwaka. Mu bakozi ba Simerwa 58 bishwe, imibiri itarenga 20 nishyinguye mu cyubahiro mu rwibutso rwa Jenoside rwa Muganza, abandi bajugunywe mu mugezi wa Rubyiro. Janine Ndayizeye mu karere ka Rusizi. Inyange mu karere ka Ngororero naho kuri iki cyumweru bibutse ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Muri iki gikorwa hakaba hanashyinguye mu cyubahiro imibiri 34 y'Abatutsi bazize Jenoside yagiye iboneka hirya no hino muri aka gace. Aphrodis Muhire mu nkuru irambuye. Amateka y'ubwicanyi ndengakamere bwakorewe Inyange yongeye kugarukwaho cyane na Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Jean Damascene Bizimana mu kiganiro yatangiye aho Inyange. Minisitiri Dr. Bizimana yavuze ko hari ibyabereye aho Inyange bitigeze bigira ahandi biba ku isi muri Jenoside zose zabayeho zizwi. Inyange ubu yagiye mu mateka y'isi, ari no mu rwibutso rwashyizwe ku rwego rw'igihugu. Dufite abapadiri batari bakeya bakoze Jenoside, ariko aha niho hambere mu mateka y'isi. Y'isi ntabwo ari u Rwanda. Umupadiri yafashe icyemezo afatanyije n'ubutegetsi bwo gufata katedral akayisenyera ku bakirisitu bamurungiyeho. Aha ni Inyange cya kabiri.
mumateka y'isi niba abantu hari abantu bane bakurikiranwe n'ubutabera mpuzamahanga Gaspari Kanyabikiga Gregoire Ndahimana Atanazi Seromo. Hari mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi igikorwa cyabereye ku rwibutso rwa Jenoside rw'Inyange ni mu mbuga y'imbere y'uru rwibutso aha hose akaba harahoze kiriza ya Paruwasi Gatolika ya Nyange rwa Masira Baroyezi warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi yavuye muri iyi kiriza tariki ya 14 Mata 1994 isenywa tariki ya 16 Mata wo mwaka hano bari batangiye gukora umuhanda wa gitarama kibuye hariya mu mashini ya tinga tinga ubwo barabanje bateramo za grenade bazana esansi baratwika byanga gushya bazana ibyo bita dinamike nibwo interamwe zari hano zitwa z'abakanyarukiga nabo baseromba na burumesitiri nyine bavuze bati mwikwirwa muvunika tujye gutera imashini ahantu bita gasitaride sosiyete yitwa gasitaride iyo mashini yari yaraje kuwa gatanu kuri 15 hari tariki 15 ibanza gushyingura imirambo yari iri hariya kuva kuri kariya gasantere uzamuka hano noneho bamaze kubashyingura ubwo hari nimugoroba imvura iriranagwa bahita bajya kuyiraza kuri komine kuwa gatandatu nyuma ya saa sita nibwo batangiye guhera ku rwibutso bambikiriziye seromo Nyange ubu ni umurenge wo mu karere ka Ngororero ariko muri Jenoside yakorewe Abatutsi yari mu yahoze ari perefegitura ya Kibuye igahana imbibi n'ayandi makomini yo muri perefegitura ya Gisenyi nka Kibirira yatangiyemo Jenoside kera bamwe mu bagize uruhare mu kwica Abatutsi aho Inyange ntibari bashyikirizwa ubutabera kugeza ubu Minisitiri Dr. Bizimana yatangaje ko amaherezo ababicanyi bazatabwa muri yombi Minisitiri kandi yanasabye Abanyarwanda kwatura bakavuga bakanavugisha ukuri kuri Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo n'abakiri bato babyiruke bazi neza ayo mateka nafurujanze kayishema ukibungabunga muri Afurika y'Epfo niho hazafatirwa zakurikiranwa aho turahazi iherezo bizashoboka hari umwihariko rero hano mu yabaza ari Kibuye hafite koko n'ibyo ni imwe muri perefegitura zari zituwe n'Abatutsi benshi mu Rwanda yari iya kabiri nyuma ya Butare byatumye rero Kibuye mu itotezwa ryakorewe Abatutsi na perefegitura ya Kibuye bayiziza ko ifite umwari munini w'Abatutsi bigatuma n'ibikorwa by'iterambere batabihageze kwatura nicyo cyadukiza ni nacyo dukunze kubura ibibazo byagiye bigaragazwa hano yaba ikibazo cy'ihungabana ikibazo cy'imitungo itishyurwa ikibazo cy'abana bamenye ukuri batinze ubwicanyi bwakozwe na base bikabakomeretsa ibyo byose bituruka kutavugisha ukuri bituruka kutatura muri iki gikorwa hashyinguwe mu cyubahiro imibiri 34 y'Abatutsi bazize Jenoside iyo mibiri ikaba yaragiye iboneka hirya no hino muri aka gace mu minsi yashize ni urwibutso rusanzwe ruruhukiyemo abarenga 10,000 barimo abarenga 2,000 biciwe muri kiriza ya Paruwasi Gatolika ya Nyange tariki ya 16 Mata 1994 ubwo yasenywaga ikagwa hejuru y'Abatutsi bari bayihungiyemo Afrodis Muhire televiziyo y'u Rwanda Inyange Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi Kimisagara mu karere ka Nyarugenge barasaba ko amateka yo muri aka gace yasigasirwa ibi bakaba babigaragaje mu kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi Jean Paul Turatsinze arakomeza Itariki ya 16 Mata umwaka w'1994 ni umunsi mubi utazibagirana ku Batutsi bari batuye mu cyahoze ari segiteri Kimisagara ni umunsi wari konseye w'iyi segiteri Karushara Rose yafatanije na radiyo Rutwitsi RTLM bagashishikariza Abatutsi bari bihishe mu ngo no muri ruhurura ya mazi kuhava bakarindirwa umutekano nyuma yo kuhava bishwe urw'agashinyaguro Kayiranga Gilbert perezida w'umuryango Ibuka mu murenge wa Kimisagara arasaba ko aya mateka yasigasirwa hari hashize igihe kinini barihishe batababona none haza kubaho propaganda yo kubabwira yuko habonetse amahoro Abatutsi aho bihishe bose bahave umuntu utari bugaragare ari urabura umwanzi icyo gihe rero propaganda yarakozwe Abatutsi bava ahantu bari bihishe mu kuva ahantu bari bihishe ubwo bahise babakoranya bagenda babashyira ku mabariyeri atandukanye barabica itariki ya 16 rero ni nayo mpamvu ariyo tariki twahisemo kuko niyo tariki yaranze umurenge wa Kimisagara niyo tariki ubwicanyi bwabaye bwinshi cyane umuyobozi ishingwa bikorwa ka Nyarugenge Ngabonziza Emmy
avuga ko amateka y'aka karere yose yamaze kwandikwa ku buryo adashobora kwibagirana. Uretse igikorwa nk'icyo kwibuka no kwibukiranya amateka, tugakuramo inyigisho, tugakuramo ingamba zo gukomeza kwiyubaka, harimo n'uburyo bwo kubungabunga amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Uburyo bwa mbere twabashije kugeraho muri uyu murenge wa Kimisagara nuko amateka ayo mateka yose uyu munsi turimo tuvuga ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri uyu murenge yaranditswe. Uyu munsi turayafite ariko ntabwo yanditswe nka Kimisagara gusa, ubwo ni akarere ka Nyarugenge twarayanditse. Dufite amateka adashobora gusibangana ukundi. Icya kabiri, ntabwo bafite uburyo nk'urwibutso bashobora kwifashisha mu gihe cyo kwibuka rwihariye, ndavuga urwibutso rwihariye rwa Kimisagara. Abishwe bose mu gihe cya Jenoside bajyanywe ku rwibutso rwo ku Gisozi niho bashyinguye. Turateganya kubaka umurenge wa Kimisagara muri ingengo y'imari itaha, ndetse tukanashyira n'urukuta ruriho amazina y'abahiciwe mu gihe cya Jenoside. Iki gikorwa cyo kwibuka cyabanjirijwe no kunamira no gushyira indabo ku mva ziruhukiyemo imibiri 259 iri mu rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ruri ku Gisozi. Kuva tariki 7 Mata kugera tariki ya 13 Mata mu cyumweru cy'icyunamo, mu karere ka Nyarugenge hagaragaye abantu batatu bakurikiranweho icyaha cy'ingengabitekerezo ya Jenoside. Jean Paul Turatsinze, i Kigali. Amakuru ya Televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira. Reka twerekeze mu karere ka Rubavu, aho abakora umwuga wo gutwara abagenzi kuri moto mu murenge wa Bugeshi aho mu karere ka Rubavu bavuga ko biyemeje kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge. Ibi bikaba bibafasha no kugera ku iterambere rirambye. Faraji Nitegeka arakomeza. Ni itsinda ry'abamotari bakorera mu mirenge ya Bugeshi, Kanzenze na Mudende. Aba bahamya ko amacakubiri yarabagejeje kure, yarasaretse benshi, bigira ingaruka ku kazi kabo ka buri munsi, aho urwikekwe no kwishushanya byagezaho ntawatwaraga kuri moto ye uwo badahuje ubwoko. Kera byabagaho umuntu akajya azakareba mwene wabo akavuga ati ngenda twagwa na mwene wabo, ariko ubu ngubu tuvugana ntabwo ntwara mwene wacu gusa, ahubwo ntwara uwo ari we wese uza, kandi nabo bakaza bangana. Uwo ari we wese buno aratwara nta kibazo, akamutwara atishishe ngo ni uko ari umuhutu cyangwa umututsi, ahubwo dukorana neza bisanzwe twese hamwe nta kibazo. Burya kugira ngo ugire icyo ugeraho nuko tubikesha ubuyobozi bwiza n'umutekano, ariko umutekano buri wese abigiramo uruhare. Ubu duhana inka, niba ari ubukwe bwabaye tubigiramo uruhare, niba ari serivisi ngomba kumufasha tukazibafasha, ari nabo bikabutyo. Ubu buyobe no kubatwa kwibona mu bwoko byarakomeje, ariko igihe kiragera basanga ikiruta ikindi ari ugushyira hamwe ibyo biyemeje, ndetse bituma bagera kuri byinshi bateza imbere. Ariko by'umwihariko ubumwe bwabo bwabafashije kugira uruhare rukomeye mu kurwanya abacengezi. Intambara twarwanye hano y'abacengezi idasanzwe, twarwanye urugamba rukomeye kuko byatumye tutivangura, turafatanya bigeze igihe urugamba tururwanye kandi turarutsinda. Niyo mpamvu ubu ngubu tuvugana tugenda twemye ntacyo twikanga. Twabifashijwemo no kubabarira no gusenga. Twaje kuvuka dusanga hari ababyeyi bakoze ayo mahano, twebwe nk'abana bacitse ku icumu n'abandi bana bafite ababyeyi bakoze Jenoside, tuza guhuza tuba bamwe turasabana, tuza guhuza ibitekerezo, dusanga ibyo ababyeyi bakoze nta muco urimo tutabigendera. Ntibari bwishoboze kwibohora ingoyi y'amacakubiri iyo bitaba ubuyobozi bwiza bushishikajwe n'imibereho myiza y'umuturage, ari nayo mpamvu kuri ubu nabo biyemeje gutanga umusanzu mu bikorwa birimo no kubakira abatishoboye. Tugira abantu twishurira mitiwere, tukagira abantu dufasha nk'abantu bakeneye kubakirwa. Ntabwo twakwemera ko hari umuntu mugufi uraho ngaho mu mudugudu iwacu cyangwa se mu murenge iwacu ukenewe kuba yafashwa. Ni twebwe tugomba kubigira mu ruhare nyambere, n'ubundi twabyinjiyemo twanatangiye no kubikora. Mbese muri make ubumwe n'ubwiyunge hano navuga ko ari 100%. Gusandaza abantu biba gato, ariko kubaka ni urugendo kandi bigerwaho iyo hari ubuyobozi bwiza.
Iyi ni imwe mu mvugo iri tsinda ry'abamotari mu rugendo rwabo rw'ubumwe n'ubwiyunge bubakiyeho. Abanyarwanda bakuze bazi amateka, ariko dufite abakigondamye bayagoreka. Nasaba ababyeyi banyumva ku bice byose kutaruga abantu, kubabwiza ukuri kw'amateka byabaye uretse n'abanyarwanda n'isi irabizi hatabaye kwirengagiza. Kuko ubwo buryo bwo kubwiza abantu ukuri kandi bakagaragaza umusaruro mubi wavuyemo, harimo igitabo gifasha abana kumva ko aya mateka atazasubira. Abamotari bo muri Bugeshi biyemeje kurenga amacakubiri bagera kuri 50. Aba bahamya ko icyateje imibanire myiza hagati yabo ari ukubwizanya ukuri, ariko kandi inyigisho zisa na mitima zabigizemo uruhare runini. Faraji Nitegeka mu karere ka Rubavu. Tuve Rubavu tujye mu karere ka Ruhango, aho abatuye mu bice by'imirenge ya Mbuye na by'Imana bavuga ko bahangayikishijwe n'ubujura bw'imyaka yibwa mu mirima ikaza kugurishirizwa ku masoko. Bakabasaba inzego z'ubuyobozi kugira icyo zikora kuri iki kibazo. Tuyisenga Adolphe arakomeza. Aba bajura b'imyaka ngo birara mu mirima yeze nk'ibijumba, amateke cyangwa imyumbati bakarandaguza bakazindukira ku isoko. Abatuye mu mirenge ya by'Imana na Mbuye baravuga ko bahangayikishijwe n'ubu bujura. Bari ibimyumbati ya cyangugu kandi ibazi kwirura bakajya niba bajya kwiyinikira ntituza aho bayijyana. Natwe mbese urebye baduteye inzara. Bariba mu nzu, bariba mu mirima, ndetse ubu noneho hateyeho n'abiba amakahu bakajya mu makahu bagahurura. Ejo bundi ku cyumweru nafashe umuntu ahurura ikahu, ngize ngo ndamuvuga, aranyirukanka navuzana isuka za nishoka, aranyirukanka na cyane natabaje abantu nibo bantabaye. Imyaka bayiba mu mirima nk'ubu imvura bayaguye, imyumbati barayiba, amateke bakayakura, n'ibijumba bakabikura. Tereko byose bisigaye bihenda. Uretse gukura imyaka yeze mu mirima, kuri ubu ngo ntawakwibeshya ngo yanike nk'imyumbati y'imivunde ku mbuga ngo agira hatarabukira, kuko bahita bayiba. Abakora ibingo nta n'umwe bazi, cyane ko abenshi bitwikira ijoro. Gura ni ukuvuga ngo abajura bariba kandi barazwi, ikibazo gihari nuko babafata bakabajyana mu cyumweru kimwe mu kindi bakabagarura. Iyo babagaruye baza bafite ubukana burusha bwabo ndi bari bafite n'ubundi, ubwo noneho bakaza bakaze nyine. Bukorwa n'abaturage, ari abaturage n'insoresore ziba zirara zigenda n'injoro zikiba. Barasaba ko amarondo yakongerwamo imbaraga, aba bajura bagafatwa ku bwinshi, bityo bigaca intege n'abandi batekerezaga kwishora muri ubu bujura bw'imyaka n'ibiribwa, kuko bikomeje guteza ingorane abaturage. Guca ubujura ni ukuvuga ngo umubonye ukamufata bakaba bamufunga, biroroshye, ariko kugira ngo uzamubone ni ikibazo. Babarira ijoro nyine bitwikira ijoro. Twebwe ingamba mwadufatishiriza ni uko abo bajura bakimara kumenyekana, umujura akaba yatanzwe akaboneka, mwamufata Leta ikagira ikintu yamukorera aho kugira ngo bagende bakomeze batwibe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ntenyo, Gasengayire Ernestine, avuga ko zimwe mu ngamba zafatiwe iki kibazo ari uko nta muturage wemerewe muri iki gihe kurema isoko rya Ntenyo mbere ya 12:00 za mu gitondo. Ibi ngo ni mu rwego rwo kugira ngo hajye habanza gukusanywa amakuru y'abaturage bibwe ndetse no kumenya isoko nyakuri y'ibizanwa mu isoko. Twashyizeho komite ishinzwe kurwanya ubwo bujura no gufata ibicuruzwa biza mu masaha y'ijoro bije hano mu isoko ku Ntenyo. Ni muri ubwo buryo twatoye komite, dufatanya ndetse na komite y'umudugudu, ku buryo abo bantu bagerageza kubyuka mu masaha ya 9:00, noneho ibije mu isoko muri ayo masaha bakabifata. Twatanze itangazo kandi ko nta muntu wemerewe kurema isoko ryaba iryo ari ryo ryose azanye ibiribwa muri iri soko mbere ya 12:00. Isoko rya Ntenyo rirema buri wa kane, uretse abo mu by'Imana na Mbuye rinarimwa n'abavuye ahandi nka Kigali, Muhanga no mu Ruhango mu mujyi. Tuyisenge Adolphe mu Ruhango. Mu izina ry'ikipe yose yagize uruhare mu kuyategura no kuyabagezaho, turabashimiye cyane kwa mwayakurikiye. Mukomeze kugira ibihe byiza, munongerwa na gahunda zitandukanye televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.